isengesho ryo gusaba amahoro. Nyagasani Yezu Kristu, ubwo intumwa zawe uti mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, turakwinginze Kiliziya yawe uyihe amahoro isi yose, kandi wowe mwami w'amahoro igire ihuriro ry'ubwumvikane bw'imiryango irumbutsemo inkunzi zitabarika z'amahoro, bayamamaze mu mvugo no mu ngiro badatinya umunaniro n'ibitotezo, ibigeragezo n'ubutiriganya. Komeza ubutwari bw'abaharanira ubusugire bwa bagenzi babo barangamiye umunezero wa buri muntu. Twese buturinde kwironda no kwikunda by'agakabyo, ahubwo dushimishwa no gukurikira mu nzira wanyuze dushakira amahoro n'umukiro. Bategetsi bacu baye kunyurwa n'amahoro yawe, abariyo bagira umugambi mu bikorwa byabo, bayoborana ubwitange abo wabaragije, bashaka kugeza buri wese ku bwigenge n'amajyambere byuzuye. Kura inzika n'inzangano mu mitima y'abantu, uhashya urugomo n'ubushyamirane mu mibanire yabo, maze bakurizeho kugusingiza wowe soko y'imigisha n'amahoro nyayo. Ubana n'Imana Data mugategekana umwe bwari umutagatifu, kw'ibihe bihora bisimburana iteka.